Jye nakubonye nakuzi numva nkwitayeho, ngize amahirwe mbona ndakubonye, burya urukundo nyarwo ntirwihishira. Wakubonye umuhungu uramukunda, utamuzi wumva uramukunze. Naramukunze ambeshya gusa nyine yampinduriye byinshi, hari ibyo nize mu rukundo cyane, nabaye umukene ureba sinize nyine ngo ndangize, amahirwe ntabwo nayagize kubera ikibazo cy'ubukene nyine. Ikintu uhindura ku isi ubona ari cyo kintu wahindura? Najya mfasha abantu, abakene, abana batagiriwe amahirwe yo kwiga ngo barangize. Impamvu nyine ni uko nashaka kugera ku ntego yanjye. Yego. Yewe ntego wari ufite? Ndashaka kuba umuhanzi, kuba narize ntabwo binca intege, ntabwo binca intege. Kuri ubu hamwe na Vestine Protax mwongeye kwitabwaho, aho Augustine Muganga uzwi nka Vestine ari kubafasha kwa applying amataxi ku buryo bworoshye kandi bwihuse. Ndetse kandi hamwe na Augustine Muganga reka twibutse ko tugufasha gutura mu nzu ijyanye n'ibyifuzo byawe, cyane ko tunagufasha kugura inzu wifuza ndetse no kugurisha inzu yawe. Sibyo gusa kandi tugufasha no kubona insurance y'inzu yawe ndetse na insurance y'imodoka yawe. Reka kandi nkubwire ko tugufasha no kwiga imodoka mu gihe gito, ndetse kandi mu gihe wahuye n'ikibazo cyo gutakaza agafunguzo kawe, ibyo nabyo tubigufashamo mu kanya nk'ako guhumbya. Ku bindi bisobanuro duhamagara kuri nimero ya telefone 502 762 46669, cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ya telefone 0792 98 8240. Vestine Protax ni mutugane tubafashe, dukora muri Louisville, Kentucky. Reka mbereze ikaze bakunzi bacu, nanjye basubiza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese. Umunsi ngarukanye n'umukobwa tugiye kuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, maze Imana ifite utubazo dukeya duce tuba dukubita tubangura. Bite bakwitande? Anita Delphine. Kwita Delphine. Delphine? Umuntu avuze Delphine wumva ko wavuga ko Delphine ari muntu ki? Delphine ni umukobwa wifitiye icyizere, ugirira icyizere mu buzima, utajya ucika intege mu bintu ari gukora. Kuki se wumva ko wavuga ko ni umukobwa wifitiye icyizere? Ni ukuvuga ko hari abantu wenda bagerageza kuguca intege, wenda ukavuga ati niba afite icyizere cyane, wenda guca intege. Hari igihe ugerageza gukora ikintu ukavuga ati iki kintu ntabwo ari icyawe, ariko kuba wifitiye icyizere ntumwumve nyine. Ni icyo agerageje gukora akaguca intege? ubu nyine ngenda umuhanzi, ashaka kandi kubikora mbishyizemo imbaraga, ariko ntabwo mbura abanca intege, ibi bintu si ibyawe, ariko ngiye kubera mfite icyo nshaka simbumve. Hari indirimbo ufite? Yiturimbira twumve. Indirimbo mfite nasohoye yitwa Birandenga. Turirimbira. Jye nakubonye nakuzi numva nkwitayeho, ngize amahirwe mbona ndakubonye, burya urukundo nyarwo ntirwihishira. Nako konyine wamubonye utamuzi. Kuki wanditse indirimbo imeze gutyo kwanza? Ese bigeze bikubaho? Cyane. Wakubonye umuhungu uramukunda, utamuzi wumva uramukunze. Byakugendekeye bite se? Nyine naramukunze nubwo bitagenze neza. Byishwe n'iki? Byishwe n'iki? Nasanze ambeshya gusa nyine yampinduriye byinshi, hari ibyo nize mu rukundo. Ibyo yaguhinduriye ni ibiki rero? Yaguhinduriye ni ibiki? Hari igihe nyine uhura n'umuntu, hari byinshi umuntu aba atazi nyine. Iranyoni yakwigishije? Ikintu yanyigishije kwiha agaciro, kudacika intege, n'ibindi nyine. N'ibindi fresh cyane, numva yakwigisha ibintu byinshi cyane, sibyo? So rero ikiganiro cyane ngiyemo utubazo dukeya, genda nibariza umuntu, sibyo? Cyambere nako kwaza n'amazina wagisubije, utuye he?
utuye Kamonyi. Bibera za Kamonyi iyo ngiyo. Niho kavukire se? oya ntabwo ariho Kavukire yawe ni iyihe? Kayonza. Kayonza? Uwaje za Kamonyi. So kino kiganiro ni ko aba ari kugaragaza impano. Ndakubaza umuntu se nihe mpano ufite uba wumva ushaka gusangiza abanyarwanda? Mfite impano yo kuririmba. Twumvishe gato twumve. Indirimbo mfite itarasohoka. Turirimbe nta kibazo. None se nkora iki? None se mvuga iki? Imitima imbanye ibiri nabuze amahitamo. Mwami ni wowe nizeye, Mwami ni wowe nizeye, ni wowe ushobora reka inzira y'ukuri nshobora kunyuramo. Nabuze amahitamo, Mwami nshaka kumurikira, umucyo wawe ukandasira. Mwami ni wowe nizeye. Yego iyo ngiyo. Niyo ngiyo? Yego. Umuhanzi ukunda mu Rwanda ni uwuhe? Umuhanzi nkunda ni Knowless. Kubera iki umukunda? Mukunda ko yiha agaciro, mwigiraho ibintu byinshi. Icyo kintu mwigiraho cyadanje ni cyiza. Cya mbere aribaha, n'indirimbo ze ndazikunda. Turirimba indirimbo ye. Ngiye mu mujyi wahabo, waretse nkagutuma ukamubwira ko mukunda, ko nashize nabura aho mbihera. Bene indirimbo ukunda? Kuki ariyo ukunda se? Njyewe nkunda indirimbo z'urukundo. Cyangwa nawe warashize? Aya. Okay. Ubwo Ntera Knowless tugiye gukora umuhanzi ukunda. Ese waha amahirwe kugira ikintu uhindura ku isi ubona icyo kintu wahindura? Najya mfasha abantu, abakene, abana batagiriwe amahirwe yo kwiga ngo barangize. Bazifasha abantu, abakene. Kuki ari cyo kintu wumva se wahitamo gukora? Kuko waba wafasha abakene. Akenshi umuntu avuze ati njyewe ndumva nshaka, uzarebe abantu benshi iyo bakuze ari imfubyi, benshi bashinga ibigo by'imfubyi bumva. Wowe ugeze uba umukene? Cyane. Ntabwo? Cyane se kuri iyi myaka wowe wavuga ko abaye n'ubukene? Cyane. Nabaye umukene, ureba sinize nyine ngo ndangize. Amahirwe ntabwo nayagize. Kubera ikibazo cy'ubukene nyine. Ntabwo wize ngo urangize. Warangije amakangahe? Mu wa gatatu. Ikibazo cy'ubukene wahuye nacyo rero? Umuryango. Umuryango w'iwanyu? Ari ukennye? Ufite ababyeyi bombi? Ufite ababyeyi bombi? Mfite umwe. Mama. Papa yagiye? Yarapfuye. Apfuye ryari? Apfuye nkiri umwana. Ufite imyaka ingahe? Nari nkiri uruhinja. Papa yapfuye uri uruhinja? Tuganize ku buzima waciyemo mu buto bwawe nk'umwana udafite ababyeyi bombi, ese byabaga bimeze biti? Biba bigoye nyine kurerwa n'umubyeyi umwe, mwabitaho muri abana benshi, usanga nyine ubuzima butameze neza, no kwiga nyine byari ikibazo, ashaka n'ibyo murya, ahanini nta n'ubwo wamurenganya. Byabaga bigoye cyane. None se ubwo ngubwo warize, harya warize ugarukira mu wa gatatu niko watubwiye sibyo? Nuko nyuma yo kugarukira mu wa gatatu, impamvu yatumye uva mu ishuri yari iyi? Cyari ikibazo cy'ubukene, imibereho mibi nyine. Mama yakoraga iki? Yari umuhinzi. Uvukana n'abana bangahe se? 6. Abana 6. Uri uwa nyuma? Yego. Uri bucura?
yego bakuru bawe baba i Kigali nabo kuki ari wowe waje i Kigali impamvu nyine ni uko nashaka kugera ku ntego yanjye. yego yewe ntego wari ufite Njye ndashaka kuba umuhanzi, kuba narize ntabwo binca intege, ntabwo binca intege. uragize utya ubu uratorotse utoroka iwanyu nta yandi mahitamo nari mfite. utoroka iwanyu wiyizira i Kigali mu buzima bw'i Kigali ku myaka wavuye mu cyaro ufite imyaka ingahe? 15 ubu umaze i Kigali imyaka igera kuri ingahe? 4. imyaka 4 ese ko umuntu uba ufite isoni ubwo buhanzi uzabushobora ukabyara cyane nzabishobora. okay kamaze ikibazo umuhungu bibaye ngombwa ko uba umuhungu amasaha 28 ni ikihe kintu wakora? uba umuhungu amasaha 28 ni ikihe kintu wakora? Mbaye umuhungu amasaha 28 ikintu nakora nyine abahungu ubundi bagira imbaraga kandi ibintu byose nyine ikintu nakora nashaka akazi nyine kamemba amafaranga menshi. icyo kintu nakora. nawe ugakora iki se? nkazamura impano yanjye. amasaha 28 si ibyo bintu waba ubikoze? rwose okay reka tugane ku musozo. ni ikihe kintu wabwira abantu bari bukurebe? ikintu nababwira umuntu uri kundeba nyine wenda sinabasaba ibintu bihambaye. ikintu nsaba abanyarwanda nyine ni ukunshyigikira n'inama ziba zikenewe. hakuze umuntu nyine kukumva gutya kugira nyine akugire n'inama ahubwo akaguca intege. ntabwo ari ibintu byiza. ikintu nababwira n'inkunga y'amasengesho bikenewe. urakoze cyane.